Yesu ashimwe waramutse neza uyu numunsi wanje uyu numunsi wawe ukubera umunsi mwiza turakomeje mu ijambo ry'Imana muri Zaburi 119 tugiye guhera ku murongo w'113 tugeze ku 144 nizere ko hari icyo birimo kumarira ubugingo bwawe nizere ko birimo gukongera inyota y'ijambo ry'Imana ukurikije iki ijambo ry'Imana rimarira umuntu ngo nanga b'imitima ibiri ariko amategeko yawe ndayakunda ni wowe bwisho bwanjye n'ingabo inkingira niringira ijambo ryawe mwankozi z'ibimwe nimuva hondi kugira ngo nitondere iby'Imana yanjye yategetse umbere ubwishingikirizo kuko ijambo ryawe ryasezeranyije kugira ngo mbeho ne kuzakozwa isoni n'ibyiringiro byanjye ibyiringiro byacu ntibishobora kudukoza isoni iyo ubwishingikirizo bwacu buri mu ijambo ry'Imana kubera iki nago twiringira mu muyaga twiringira iby'Imana yavuze hari abantu biringira ibintu biri mu muyaga bitari mu ijambo ry'Imana bitajyanye n'iby'Imana yavuze ibyo Uwiteka yavuze ni nabyo akurikirana kugira ngo abisohoze niyo mpamvu kumenya ijambo ry'Imana ari ngombwa kugira ngo urya praying cyangwa se urishyire mu gace kose no muri domaine yose y'ubuzima bwawe undamire nzaba mu mahoro nge nitondera amategeko wandikishije wasuzuguye abiyobageza bose amategeko wandikishije kuko buriganya bwabo ari inyoma ukuraho abanyabyabo mwisi bose nkikamba nicyo gituma nkunda ibizohamije umubiri wanjye uhindishwa umushyitsi no kugutinya kandi ntinya amateka yawe mu yandi magambo nyafata n'icyubahiro cyinshi ndayubaha imana nubwo ari data nubwo kristo ari inshuti yacu nubwo itakitwita abagaragu kuko twahindutse abana ariko Imana ni inyacyubahiro. Nasanze bimwe mu bitera abantu gukora ibyaha no gufatafata ibintu byose bitagomba gufata no kudatinya Imana, no kutayibona mu cyubahiro cyayo. Icyambere umunsi amaso yagahishurwa icyubahiro cy'Imana, icyambere dutera guca bugufi, bidutera kuyikorera duhinda umushyitsi, bidutera kutamenyera na rimwe ibyayo, nibyo yaduhaye bidutera kutayimenyera. Umubiri wanjye uhindisha umushyitsi no kugutinya, kandi ntinya amateka yawe. Ntabwo nyitinya ngo iranyica cyangwa irampana, ahubwo icyubahiro cyayo gitangaje gituma hari igitinyiro. Hari uburyo uzarebe n'umuntu usanzwe umunyacyubahiro umugeraho hari igitinyiro ufite soko ari umugome ibyo biratandukanye umugome aratingwa mu bundi buryo ariko umunyacyubahiro arubahwa tumugeraho twifuza kukwagera dutunganye tumeze nk'uko ashaka niko bikwiriye kutumerera nasanze ibyo bintu abantu bagenda babitakaza kubera uburyo twita Imana dadi Kristo no mujamani ibindi nk'ibyo bituma igitinyiro cy'Imana tugitakaza bigatuma no gukora ibyaha n'amanyanga tubitinyuka Imana y'igitinyiro yaje kaba muri ngiyewe umuntu wibumba umuntu ubuntu bikwiye gutuma ubuzima bwanje nitwararika kubera igitinyiro cy'Imana ngo njya nkora ibihura n'amateka n'ibyo gukiranuka ntundekere abampata wigwatirize yuko uzagira neza umugaragu wawe abibone be kumpata iri jambo riraryoshye wigwatirize witangeho ingwate witangeho igishoro ubundi ibindi bintu byose byashira ariko Uwiteka niyitangaho ingwate wigwatirize yuko uzagira neza umugaragu wawe abibone be kumpata mu yandi magambo Uwiteka yitanzeho ingwate ko azangira neza ese iyo ngwate urumva yazapfa ubusa ese urumva byazaburizwamo ntibishoboka wigwatirize yuko uzangirira neza ngo amaso yanjye amarwa no kwifuza agakiza kawe n'ijambo ryawe ryo gukiranuka ndabikumbura amaso yangira byifuza ujye ugirira umugaragu wawe ibihwanye n'imbabazi zawe kandi unyigishe amategeko wandikishije ugirira umugaragu wawe ibihwanye n'imbabazi zawe bidahwanye n'imikorere yanjye bidahwanye n'imirimo yanjye bidahwanye naho ngejeje menya cyangwa nkora ahubwo bihwanye n'imbabazi zayo kandi ni nyinshi ntizirondoreka zuzuye isi yose n'ijuru ryose ziratangaje iyo tugirira ibihwanye n'imbabazi ze ni ukuri tugirirwa neza kandi niko ateye niko ari ndi umugaragu wawe umpubwenge kugira ngo menye ibyo wahamije igihe gikwiriye cyo gukora ku Uwiteka kirasoye kuko bahinduye ubusa amategeko yabo Uwiteka ntabwo azaceceka nicyo gituma nkunda ibyo wategetse nkabirutisha izahabu naho yabiza habu nziza icyamu gatura aha hantu nicyo gituma nkunda ibyo wategetse nkabirutisha izahabu naho yaba izahabu nziza nicyo gituma nibwira yuko amategeko wigishije yose atunganye kandi nanga inzira z'ibinyoma zose ibyo wahamije nibitangaza nicyo gituma umutima wanjye ubyitondera guhishurirwa amagambo yawe kuzana umucyo guhabaswa ubwenge nasama akanwa nkahagira kuko nifuza amategeko yawe mbifitiye inyota ndabyifuza bituma siganwa bituma nahagira mbishaka ntabwo mbishaka n'ubute ntabwo mbishaka n'ubunebwe ntabwo mbishaka ntabyitayeho nasama akanwa nkahagira kuko nifuza amategeko yawe
unyebuke umbabarire nkuko umenyereye kubabarira abakunda izina ryawe. Uje utunganye intambwe zanje mu ijambo ryawe, gukiranirwa kose kwe kuntegeka. Unshungure ne guhatwa n'abantu kugira ngo nitondere amategeko wigishije. Umurikishirize umugaragu wawe mu maso hawe, unyigisha amategeko wandikishije. Amaso yanjye atembyemo imigezi y'amazi kuko batitondera amategeko yawe. Mu yandi magambo birambabaza, bimutera kurira kuko abanye n'abantu batitondera amategeko y'Imana. Uwiteka uri umukiranutsi, amateka yawe aratunganye. Ibyo wahamije wabitegekesheje gukiranuka n'umurava nyakuri. Ibyimana yahamije yabitegekesheje mu gukiranuka, nta manyanga abirimo, nta mafuti, nta ntege nkeya. Wabitegekesheje kandi umurava nyakuri, ubwizerwe bw'ukuri, ishyaka ry'ukuri bitavangiye. Ngo ishyaka ryanjye rirandimbuye kuko abanzi banjye bibagiwe amagambo yawe. Ngiye nagize ishyaka ariko abanzi bawe bibagiwe amagambo yawe. Ijambo ryawe ryaravugutiwe cyane, nicyo gituma umugaragu wawe ndikunda. Riratunganye, ryaragerageje, riraboneye, rimaze imyaka, riraturuta, ariko na n'uyu munsi riracyariho. Umuswa aribwira ngo ntirijyanye n'igihe, ntacyo naryigamo, ariko n'ubupfapfa. Iri jambo rijyanye n'ibihe byose na situation zose n'abantu barimo bose. Ijambo ryawe ryaravugutiwe cyane, ryarateguwe kugira ngo rizamare imyaka yose tuzamara, cyangwa se imyaka yose isi izamara ikirimo abubaha Imana bakeneye kuryigiramo. Ngo ndoroheje baransuzugura, ariko sinibagirwa amategeko wigishije. Hari igihe rwose buri mu buzima bwo gusuzugurika, kandi tudakwiriye no kurenganya abantu. Ubutagaragara biba bitarafatika rwose, ibyo bibaho, tubyisangamo, tubicamo. Ngo ariko nubwo asuzuguritse, ntabwo yibagirwa amategeko y'iteka yigishije. Gukiranuka kwawe ni ugukiranuka kw'iteka ryose, amategeko yawe ni ukuri. Agahinda n'umubabaro biranteye, ariko ibyo wategetse ni byo munezero wanjye. Ibyo wahamije ni ibyo gukiranuka iteka ryose, umpa ubwenge kugira ngo mbeho nkomeze kubyitondera. Imana iguhe umugisha, ugire umunsi mwiza. Urakoze kuba mu ijambo ry'Imana.